Kaje aba arasoromye ararya. Umvira ako gahinda. Akimara kuzirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya, n'umugabo ararya. Ubwo abari kumva bumvishe upfa kurya ibintu mutazi iyo biturutse muri abantu b'abagabo, ntabwo biba ari fresh, ndakurahiye, ntabwo ari fresh. Umugabo ararya, amaso yabo yombi arahweza, bamenya ko bambaye ubusa. Ka kantu numiwe, bagize bamenya ko bambaye ubusa, kandi ntabyo bari bazi. Nawe ntabwo uzi ko wambaye ubusa. Kubera iki? Amaso yawe ntabwo ari.